nibwo natetuje tugiye kure yatubona nyina maguru aratendera nuko nta kundi ubwo uyu mugabo yaramaze guteka akajya kureba umuturanyi we witwa bigeze igiye kurode imyaka 30 y'amavuko warutuye mu murenge wa Jari akagari ka Gateko mu mudugudu wa Bugarama ngo yasanze uyu kurode yamaze kwimanika mu mugozi yamaze gushira mu mwuka umuturage we na bagenzi be babonye iby'urupfu rwanya kwigendera babitangarije BTN TV muri ubu buryo umugozi uko ntabwo ninjiyemo mpagaze yakumura insurisurugi mbona urugero yagiye kuko rero yambwiye ngo arashaka kujya iwabo nyine i Karongi ubwo mu kanya nibwo ntekereje ariko umuntu akavuze ngo arajya iwabo akaba atamvugishije bimeze bite niyo mpamvu yarura ibiryo ndamubwira rero reka muhamagare yazi dusangire ubwo mbanda nibwo ngiye yarimo yarugumye sinjye ndakomanga ndamuhamagara nshimiye kada nkunda urugi numva ntakoma ese umuntu ubite ngo sunise urugi numva ruragiye hirya kwinjira gutya mbona amajwi atembera munsi y'intoki ni ikibazo ko n'umuntu yamusanga mu muganga yabuze kubona yishyize mu mugozi ni ikibazo nta kibazo kwangaha yaramaze kuva 2018 yaramaze igihe kinini kandi yano umusore w'imyaka 30 twari twicaye muri saro noneho uriya muvandimwe wanjye n'umukuru wanjye asohoka agiye kumureba nyine ngo aze bari bagiye kwarura ngo dusangire ageze arakomanga reka da umuntu aramubona ageze ubu asunika urugi ubwo asunika urugi ahita agaruka atubwira ati nta muhungu yiyahuye nibwo natwe tuje tugiye kure yatubona nyine amaguru aratendera nuko nta kundi aha kandi ntabwo bahamya neza icyaba cyatumye ngo uyu mugabo yimanika mu kagozi ariko umwe mu babyeyi akeka icyaba cyatumye uyu Claude yishyira mu mugozi buriya nyine ntabwo namenye uko bimeze hari igihe ubona nk'umuryango w'aba yawe yariyahuye haba hari umuntu waba wariyahuye akari karande ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari tumubaza kuri iki kibazo yatubwiye ko nawe yakimenye ariko umurambo wa nyakwigendera wajyanywe mu bitaro ngo habe hasuzumwa icyaba cyahitanye nyakwigendera umurambo wajyanywe muri Moruge Masaka gihe bategereje ko bakora autopsi tukanabona no gutegereza bene wo kuko kugeza cyagiye nimugoroba kuko turabona ba nyirawo niyo situwasiyo nakubwira duhagaze gukora aka kanya yego ni umugozi yakoresheje umwenda ikibazo cy'abaturage biyambura ubuzima bakoresheje uburyo bwo kwiyahura sibwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru dore ko no mu minsi yashize twagiye tubagezaho inkuru za bamwe mu baturage bakomeza kugenda biyambura ubuzima aho abaturage banenga iki gikorwa bakavuga ko igisubizo cy'ibibazo atari ukwiyahura ahubwo bagakwiye gusenga Imana ikaba yabatabara ngende Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Susa mudugudu wa Gatebe umubyeyi yitwa Dafroza nyirangarushye Dafroza byagenze biturupfu rwe mwarumenye mute Dafroza mu ijoro rya kere kuhera mu masaha ine z'ijoro ngo ni kuri eshanu zishyira ku icumi hari abana be babiri bakekwa kuba aribo bamwishe ariko bamunise ubu rero abo bana bafashwe bari no kubyemera ubu inzego zishinzwe zigiye kubakurikirana bavuga ko babitewe n'iki bo wenda ntibabivuga ariko mu makuru aba asanzwe afitwe n'abantu ni ibijyanye n'amakimbirane ashingiye ku mutungo Dafroza yananizaga abana cyangwa abana bamunanizaga kiriho gusa nuko ari amakimbirane ashingiye ku mitungo bari barageze baregana se oya nuko gusa mu buyobozi twari tubizi bisanzwe hari ubutumwa mugenera abaturage ni ukubwira abaturage bacu ko mu gihe bafitanye amakimbirane haba ibibazo byabishingiye ku muryango cyangwa ku mitungo ni uko bajya barindirira bakabigeza ku buyobozi ubuyobozi tukabafasha kubikemura ubu aba bana bari he ayo maboko ya ribu yesi tanjongo
bifuza umujyi wa Kigali ndetse n'intara y'Amajyepfo aho abakoresha uyu muhanda aho bavuga ko bafite ikibazo cy'umutekano muke ushingiye ku bajura bitwikira ko uyu muhanda nta matara ufite bakamanura imizigo yabo ndetse bamwe bakanakomeretswa bamwe mu baganiriye natwe babigarukaho muri aya magambo zo rero cyaya matara tuba dufite hano ku muhanda usanga nka saa 12 yo zigeze haba hatangiye kwijima ushobora kugenda ugahura n'igisambo kikaba cyohereje igiti mu muhanda kigakururira akababarara ijyanye ikibazo rero dufite badushyiriye haya matara yo ku muhanda hakajya habonana kuva bishenye uzamuka mu nkoto ugenda ruguririya kugera ku karere hose nta matara ntago haba habona gutaha nijoro aba ari imbogamizi ubona ari ukugenda mu mwijima bitera ubwambuzi bwa nijoro kuko nawe uhageze nijoro ubona ko hateye ikibazo kuko haba hijimye cyane kandi nijoro ni nabwo abagenzi baboneka kandi ubwo ntago wakora mu iryo joro imbogamizi y'amatara atari ku muhanda ni uko iyo umuntu ajyana nijoro aba atareba neza aba atagaragara cyane nk'aho amatara ari nyine ikibazo dufite ni iby'amatara ataboneka kandi nijoro ntabwo tubona uko dukora batubwiye saa 12 yego turazubahereza ariko urabona nimugoroba nta matara aba ahari ku bantu bambuka ntaki usanga ari hatari vuga ngo rero mudukoreye ubuvugizi amatara akaza reba nuko no ku muhanda n'akarere katageraho amatara yo ku muhanda si ubwo ibyo bintu uri kumva kudukorera ubuvugizi tukareba ko twabona aya matara yo ku muhanda basi wenda akagera wenda ku karere turahomba pe turahomba kuko niba nk'umuntu ninjoro yambutse kuko ninjoro niwaba umureba ntago waba umureba kuko niyo modoka nibije ntago yaba imureba kuko arambukira ahantu nta matara ahari ni mu mwijima bakomeza bavuga ko hari icyo bifuza turifuza ko akarere ka Kamonyi kadushyirira amatara ku muhanda natwe tukajya tugenda ahantu habona tugakorera ahantu habona n'abo dutwara ntihagire ikibazo bagira kuko ushobora no kugenda bakubita muri biriya binogo byose uyu muntu aba agenda areba ahura nabyo ku yindi mihanda hari hariya za Gihara cyangwa niho za Bishenyi agarukira agakomeza kwigira imbere akagera nko ku Kamonyi nibura ikibazo cy'umutekano muke ugaragara muri uyu muhanda si ubwa mbere kivuzwe mu itangazamakuru ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi kugira ngo tumenye nimba hari ingamba zafashwe gushyira amatara kuri uyu muhanda gusa badutangarije ko bitabiriye inama ubwo bazagira icyo badutangariza tuzakigarukaho mu makuru yacu ataha Sekanyamba Jean Damascene BTN TV mu karere ka Kamonyi abaza baje guhaha mu Gatagara usanga nyine bafite imbogamizi kenshi na kenshi y'imvura iguye usanga barimo baranyerera barimo baritotomba ngo iki kiraro bazagikora ibi bigarukaho na bamwe mu baturage mu kagari ka Gasanze aho bashimangira ko muri iki gihe cy'itumba bagorwa no kwambuka iteme bifashisha mu buzima bwa buri munsi ribunganira ku buhahirane ndetse n'imigenderanire ajya mu masomo imbogamizi ni uko kwambukiranya umuntu ajya kujya cyangwa hakuno biba bigoye imvura iri kugwa Buhahirane ni danje kuko abaza baje guhaha mu Gatagara usanga nyine bafite imbogamizi kenshi na kenshi y'imvura iguye usanga barimo baranyerera barimo baritotomba ngo iki kiraro bazagikora ku bana baba bagiye kwiga impungenge tuba dufite impungenge y'uko bagwamo bakagwamo hari hasi mu mukozi ntabwo bwagenda neza cyo kubona zihuje neza imidugudu myinshi nk'umuntu afite n'imodoka yakayihanyuza ko reba ntago wahanyuza imodoka bitewe n'uko kimeze n'akari n'umwana ashobora kunyera akagwamo imvura yaguye bakomeza basaba ko hari icyo ubuyobozi bwakora ngo iki kiraro gikorwe ubuhahirane buzahuke turaje tukaba twifuza ko nk'ubuyobozi mwadukora ubuvugizi ubuyobozi bukaba bwahakora ubuhahirane bukongera bukagenda neza nka mbere icyifuzo twe dufite ni uko bakidukorera hakamera neza pe twifuza nuko cyakorwa biba byiza kuko twajya tunyuraho nk'umuntu ahereza umwana akagenda afite impungenge ati hari n'umuntu mukuru ahanyuze asubira inyuma ku murongo wa telefone tuvugana na Mariyimana Inosa umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gasanze we avuga ko hari inyigo ngari yakozwe izajyana no gukora ruhurura yose nk'ikibazo cyagaragaye ko ubutaka bugenda butemba ari dutatu iyo ruhurura mushoze rero bw'abaturage ngira ngo ntago twabasha kwikorera kuko
n'umujyi wa Kigali tujye kujye kudukorera inyigo kugira ngo banse kukora neza yuko ku buryo burambye umujyi wa Kigali wari wadusabye ko tugaragaza uko imeze ku buryo nabo batwemereye yuko bagiye gushaka uburyo bayidusanira idakomeza kwaguka cyane ikaba nini. Akomeza avuga ko hari icyizere mu gihe bamaze gutanga iby'umujyi wa Kigali wari wabasabye ahubwo bategereje ko bishyirwa mu bikorwa. Agashimangira ko iki kiraro gifatiye runini abatuye akagari ka Gasanze kuko gikoreshwa n'abaturage barenga 1,000 ku munsi ndetse n'inyabiziga. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, mu mujyi wa Kigali.